Mbega ibiheri, mbega ibiheri we, mbega ibiheri, mbega njya mupfuka izirimo ibiheri. Reka karengo kamwica ibiheri. Yes. Ibiheri. Nyumvira igicucu, mwana yanjye, mwana Ibiheri. yanjye. Ibiheri, dore imyenda yose, inzu yuzuye ibiheri gusa gusa. Ko nawe bwa mbere ubonye ibiheri wowe? Dore ko kimeze gusa. Ibiheri biranyishe. Reka nkubwire. Ndakubwiye ngo iyi nzu yawe n'aya mafaranga naguhaye yose urayansubiza. Nge. Ariko ubwo suri ikirwaye. Urayansubiza pe. Inzu ugere kuba nta sima irimo, ngere kuryama niyoroshe nsanga ibitaka byanditse hejuru, wagira ngo ni ibitaka bamennyeho. None ngiye nsanga harimo n'ibiheri ku 5000. None itonde, itonde, mbaze nkubwire: kuva wavuka ni ubwa mbere ubonye igiheri? Eh? Si ubwa mbere, ariko nyine nabiheraga kera. Uba rero niba uzi ko ubonye ibiheri. None tujya gukodesha kujya utanguye ko ntarimo ibiheri, uretse kugarukira. None we wari impumyi se? Niko wari impumyi? Biranyishe. Reka ahubwo ndeko. Inzu yawe urayikinga, usubize amafaranga yanjye. N'ubundi nkigira muri iyi nzu hari uwasemo amagambo ngo ni inzu ya bitatu. Reka twumvikane. Bitanu byanjye rutabinsubiza. Nyine reka twumvikane, niba mu nzu zanjye, urumva, reka kujya unandebera n'umugore, kuko mu kanya ngiye kugera ngo tumaze gushwana nari mu mugengo bya Rodomo ngo bize ngo birimo nkuranga bijugunye inyuma ku marembo, ariko ndabaza nsanga si ahubwo namwihorera ahubwo. Hariya urabona ko anatwite. Ndabibona. Wowe ukajya umuncungira. Ndamugucungira. Twumve nyine. Ahubwo tugiye kujya he? Izindi ngiye kunywa agacupa, kuko urabona bya bitanu ejo wampaye ejo ntabwo ntabwo. Aha ndamugucungira. Wari winjira mu nzu rero. Umugore wawe ndamugucungira. Kandi ugira urugendo rwiza, ujya kugenda ubwire. Reka ko ntugatinye ibiheri kuko ibiheri. Waba ujya kugenda ubwire. Sawa. Naho ubundi ugomba kongera mu gipangu ukagenda. Ko nta soni ugira rega, uracyabisubiramo? Ahubwo yewe fate ino mpari ukumukumvira, kuko bitabaye ibyo polisi irayihamagara. Abahungu nabo ko baba bashyushye, bagiye kuza bahita bakujugunya hanze, bajugunye Urabona gasi wankanga? hanze. Sawa, renze mbahamagare mvano bageze. Sawa. Ariko mwabicoce mwe, mbabwiye ngo mubanguke muze mbereka akantu mumfasha, mwamwibaza nyumvira kandi ngo gututa ngo ntabwo ngumukije, murambabaje mwangurube mwe, murambabaje. Hano reka mpamagara abanjye. Oya. Yego. Mugire gute? Mpamagara abanjye noneho turebe ko nanjye banenga. None se ugiye guhamagara polisi se, ugiye guhamagara bake? Urabimenya nyuma baje, kuko ndumva ufite ibikoma Oya. byinshi mu mutwe. Ok, reka twumvikane. Kumvikana iki nawe? Subira mu nzu. Nsubire mu nzu njyahe? Nsubire mu nzu njyahe? Dukomeze tubane. Basi. Urumva wowe burerwa umugabo, buriya ni umugabo ugize gutya agakubita agapyasura akamenya iyo apyasuriye. Ni ikiri, ariko ibyo bigambo ubundi uba uvuga, ubundi umenya ko ukuze. Ariko washaka Bwanyumvira ibyo bigambo uba warondogoye bidafite hirya shinge na Ariko nyine rugero, ukazana ibintu nawe washakanye n'indaya. Njye ndi indaya ruharwa, urumva? Ahubwo rero. Ok, ubwo buraya bwajya ujya kuvugira mu ndaya zawe, njye ntukaze kubimvugira impande. Ibyo bigambo byawe bimaze kuntera umutwe. Nyine gasubize mu nzu, reka gasubize mu nzu. None njye wakazanye, urumva, yo kuryama kugira ngo nuko uryamisha n'uwo mwana wowe. Umwana iyo turi kuvuga ibigambo nk'ibyo ngibyo, ushobora kuzasanga nawe avutse afite ibigambo byinshi cyane. Si wese ubivuga. Uvuga ibigambo ngo bya gugusere, ngo ni gugusere harya. Ngaho nyumvira, urabigaruye ibyo bigambo koko. Ubundi uba muzima. Aya ngo kuri gugusere ngo naho ngo barebera pro. Nakwasuruye uko mbaye nta mbaraga mfite. Ndi gutekereza. Ubundi wowe ukwiriye kujya 19, nta n'ahandi hantu ukwiriye, cyangwa indera byibuze. 19 ni heza? Abo bantu urabazi bita 19, kuko n'abavuza n'urusenda rwanjye barimo bararuca barumaze. Nta n'icyo uzi gusa, nta kindi. Urusenda kandi rutuma ngira ubushyuhe bwinshi cyane, nko nkunda guhora kuri za guguseri. Injira mu nzu nyine, injira mu nzu tujye kubitanga. Nta kintu upanga nawe. Injira mu nzu, injira mu nzu. We ntabwo umugabo nishakiye agiye kundangiza, nako ni ikirenge w'umugore we. Madame, ndaje njya kwa Alphonse, njya kureba uko bimeze. Reka nze ngende njye kunywa akenge. Cya gicucu buriya cy'igipangu aho icyo hirya ubona cyo kigiye kujya kimuncungira, uzana ibigabo bafata bita mudoma inkonje yitaba nibambaza icyamwishe, njya mvuga ngo ni urushishi rwamwishe. Reka ngende. Aha kiragiye, bajye kureba wa mugore wacu, tugire ukuntu twigenza. Wowe uri gukomanga, uri gukomanga muri bazi gukomanga gake. Komera. Urabona ko wa mugabo wawe agiye, se ubu nta kintu uri gutekereza muri wowe? Igiki? Nawe urukumva kwaje, nawe urabyumva se nirirwa mbivuga? Si n'ikindi, n'ubundi kariya kagabo kamfubyaga nk'ibijumba byapfubye rwose. Ahubwo uzi n'ikindi? Ay nka data, none uru rugo ko ndeba rutuje, urugo ruratoje. Kuko iyo nasinze masa nk'agapusi, asa nk'agapusi pe. Ariko nyine umugabo ni uwusinda agataha mu rwe, akamenya n'uko ahahira n'abana. Ubwo najyaga mbona ikigabo bita buruduru gisoma inzoga kiyinyuguza mu kanwa, nacyo yaragiraga uko. Inzoga yari inkoze. Inzoga yari inkoze. Garuka hariya. Cyangwa nubwo nasinze buriya ntabwo nasinze. Urumva uvuyemo hariya gukora mwiza. Eh? Uvuyemo hariya gukora mwiki? Ntibivuye kunywa amazi. Uvuyemo hariya ukora mwiki? Uvuyemo hariya ukora mwiki? Nyuma yo kukurindisha umugore wanjye usigaye uza kumupfubura. Ndakwishe birarangiye.